Reka duhamagaye urumva. Ari wowe sinari yuri, ari Moses ntaho hari, ari Amanda ntaho hari, abantu bose bo mu rugo sinzi iyo bagiye. Wowe kuki utigeze uyikorera? Kuki utigeze uyikorera? Dukorera Imana, dukorera abantu, dukorera Imana. Imana ni iyawe. Gahita bazibwiriza zigusanga ahangaha. Ndapfuye mama we, mana we. Korera Imana. Korera Imana. Abantu bakorera Imana ni gute mama? Mwese kubona hari abandi bagabo urabona turi muhamukuru. Dukorera abantu. Umva dukorera abantu. Ndebera ukuntu Diane yavuze. Dukorera abantu bakaduha amafaranga. Niyo mpamvu rero twigisha cyane ngo tuzabahora. Wabyumvise? Wabyumvise? Aho uri urwabo? Ni habi, ni habi we. Ntabwo urazibona. Wawitonze ureba cyane. Tugenze gute? Ntabwo urazibona. Reka dusubire mu rugo. Maze turebe ibintu byadufasha. Tugomba kuzabana natwe mpaka. Waruheze hese mwana? Ngiye kureba hariya ku isoko naho yajyaga ajya kuhahahira, ngiye kureba ko hari umutipe wari, ngiye kubaza uko yaba aherutse kuza kuhahahira. Kazo nawe gute? Ku isoko aho wari uciye wari ugiye kurebayo? Nari ndi kugenda ndeba inyuma numva nakubuze nareba ibyabaye. Ese umukobwa nawe araduserereje kweli. Nani wese turamubona? Ariko kunanirwa ntabwo ari ikintu cyihutirwa. Tugomba kunanirwa ari ubwo turangije igikorwa, nta mpamvu yo kunanirwa mu nzira. Asibe ni kubona kuva mu gitondo kugeza iyi saha ahantu hose ubizi twirira ngo twashakishije. Nananiwe kabisa ndumva nakitahiye. Ugurira amazi se birangira. Nese ubundi amazi aramfasha iki? Nese ubu wowe wayanywa akagenda n'ibibazo biriho. Ariko ibibazo turabihuje. Ubyibuke ibibazo turabihuje. Urabizi wowe gahunda yabayeho. Nubwo bwose umbwira ngo ni njyewe ngo wari uzi ko twajyanye, ariko nawe uvuga ko ari wowe wamurindaga. Ubu ngubu ibibazo bya Diane biri ku mutwe wanjye n'uwawe. Nyine ndabyumva twese turabifatanya. Yari wowe waramujyanye uramugarura. Sinamugarura gute se ko nakuguriye je uvuga ngo ugiye gusohoka uwinywera hanze ubundi wahise ujyayo? Hariya hari umugore mu rugo ahise amamagara Joy. Umugore? Amazi yatoze. Joy nyine yaramamagaye. Aramamagara arambwira ngo amazi yatorotse. Niyo mpamvu na twasose tukakubura se tugasanga hanze nta muntu uhari. Ngiye kuyafunga ngarutse aho mwarimu arahubwo ndababura. Turatubura twe turimo imbere. Nari murimo imbere kandi nabwo narinjiyemo aho nabasize mwicaye nkababura. Rero urumva yaba ari wowe yaba ari njyewe ni ukuvuga ngo twese duhuje ibibazo. Hagati aho rero ni ukuvuga izuba riratwica. Niyo mpamvu tugomba kunshinja amakosa. Sibyo? Ntagomba kunshinja amakosa ngo Diane urabona nawe ugomba kubizamo. Ugomba kubizamo birumvikana. Ibyo ngibyo kankwereka ikibazo. Kankwereka ikibazo. Kankwereka oya ibyo nyereka ndabizi. Yewe numva byandenze. Ndumva nabuze naho mufate. Reka nanjye byandenze. Yakurenza utabyitayeho ugenda ukagenda utinda n'icyo uva mani. Uko wumva uhangayitse nanjye niko mpangayitse. Uhangayikishijwe n'iki? We mbona utabyitayeho wibereye mu mandazi ni. Paul ashobora kuza akamerera nabi. Ariko uzi yuko ibaze nyirarume natangira kumumbaza. Namumbaza. Uwo nzabigenza. Kandi wa musezi wari wowe wavuga ko wowe ntabwo azamukubaza kuko nijye azamubaza. Amukubaza se amubaza ko mushaka umutwe. Bayora umugenga mani. Ariko nawe ubirimo. Ibintu ntubu byitayeho kandi ikibazo kiratureba twembi. Hari igihe uryamira ujya kujya kumushaka aruko ngo uhamagaye. Ubwo ibyo bintu urabona uri tayari kabisa. Nukuri ubusa. Muri umurizo ubundi mukuru. Mukuru se baguhaye kumurinda ninde wamuguhaye ubundi kumurinda? Nari ngo muri kumwe. Akibaza ibi bintu nibigera muri polisi bikagera mu buyobozi bakamumbaza kandi nawe uzi ibyacu ngo nawe nzagutanga. Kandi nzagutanga. So vuga kuri umurinzi. Bavuga kuri umurinzi. Mwumvishe record ubivuga. Oya naga ari ngo ya nari record ibintu nawe nzagutanga. Si ngombwa kuyinyumvisha. Niba narabivuze niba arayifashe ni sawa. Ubwo icyo ni ikimenyetso. Nashaka kuzajya numva ukuntu uvuga kuri umurinzi. Umugore wanjye asigaye agendana n'umurinzi. Ubundi se umugore wara n'umusheri wa mujinga. Alright. Ariko Ben rigere nuko ndi kubona ugushaka kwitarutsa ibi. Uzi ko ubwo ari we byanakoraho urebye nabi. Umva ngwira ukuntu byanakoraho. Genda nigendere. Zongera umva ugomba kumushaka n'inshingano zawe kumushaka. Ibintu byo kwisinziriza ntago mbishaka. Nawe rero. Mushake mpaka umubonye. Zakora ibyo ibindeba nta nubwo nzongera kugendana nawe. Okay, none reka nkwereke. Niba utaje ngo twese dukubaka rero. Wowe mushake nanjye nzamushaka. Kandi nzongera kuguhamagara nyuma y'iminsi ibiri. Nisanga utaramubona, iyi record izayishyira ku karubanda. Uzashyira ku karubanda se kandi. Si wowe wamujyanye. Ubwo se urumva ngewe wabinshyira ari wowe wamujyanye. Mada urimo? Ninda se ukuntabangira. Mwiriwe. Kuko gusohoza iki? Byamwe gusohoze ishoro magana ngaho. Kumva utarahaga ibiganza byanjye. Murakomeye. Ko nabasanganye mwese muri bamwe. Icyo nacyo kimwe. Nta soni. Wowe ungambanire uce hirya uce hino reka wiyamamaje. Ku isi bahora y'abazima. Ni ibiki niyamamaje? Nabonye umugome we makuru turi umugome. Ijuru no mu isi ni kuzimu barakuzi. Uri umugome ujya wicara uzingura umugome ujya urya utekereza uzingo ndi umugome nujya kuryama usinzira uzingura umugome. Uri umugome. Ako si ubwo mama rero urukunzi ziki? Icyo utazi ni iki? Icyo utazi ni iki? Icyo utazi ni iki? Ifirimbi ya nyuma ni uko sigaranye umwana wanjye. Nyine amahirwe ubundi si ukurinda ushinja urabona uyu mwana wawe atari ugiye kuncumbikira. Si ugiye kuzajya nyobora aha ngaha ntabwo ubibona. Urabona umwana wawe atari ugiye kuzajya nyobora. Uretse gato ndaje ngo uhamagare. Ngo ndi umugome umwana wawe agiye kuzajya ancumbikira ubu si uri kubona ngewe nezerewe aho umwana wawe aje kuba aha ngaha. Urabona anezerewe. Mbega satani y'umukara we. Ndi umugome kubera ko umwana wawe bamusize aha ngaha akaba ariwe ugiye kumurera. Ariko basi nizere ko bikunejeje kuba ugiye gusigarana n'umwana wanjye. Aha nizere ko ariho ruzingiye. Ntabwo uzongera kundusha ubwenge. Ahubwo uri kwirya icyara kubera ko ubonye aho umwana wawe yicaye. Ahubwo uzacunge neza ntazagusohora nkakwirukansa ukambuka apfira mu gishanga. Noneho wizeye ko ukanakigwamo. Ubonye ko hano ariho uzaza kuba. Njya hasi nahifuza kuko aho mba haruta n'aha ngaha. Wanahifuza neza ko umwana wawe aje kuhaba. Uko ndi kuri misiyo kandi nzayirangiza. Yewe we. Nifitiye confidence urumva. Genda. Ureba ko nsigaye mpagaze ndi umwe. Misiyo yanjye nzayirangiza kandi utongeye no kumfasha. Ufite gahunda zawe uri kwitwaza. Ni ba bagabo bawe se uri kwitwaza. Bagutwaye iki se ko ari abana? Nibyo byakubabaje. Narongeye ngo nabonye ngo ubu nagiye ku isoko ngo mfite abagabo. Cyane rwose. Cyane rwose. Cyane rwose. Cyane rwose. Niba ari nabyo byakubabaje ndabizi narakumenyerega uri umunyeshyari uri umugambanyi uri akarozi yebaba we icyakubwira ko wikuye amata mu kanwa kubera ko uyu mwana wawe aje hano nikuye amata mu kanwa azibeshye agira icyaha ubona yabikize Remisi hano ye kumushakira uburiri bwe wemerewe kubujyaho. Ikindi cya kabiri inkono uzateka ntayazagusabaho nta serivisi n'imwe agukeneyeho. Icyo akeneye ni ukuba hano akaharara akaharyama nta kindi. Sekirite we ni wowe azagire icyaba. Ubona yabiki ubundi se? Ubona yabiki? Ubona yabiki? Ufite byinshi. Azagira icyo azatokorwa byibuze mu mutwe cyangwa numve ngo yarwaye igicurane. Cyakora bamara iminsi uranseke ndagusetse kuko ngusetse nakubyara. Seka warogeje ubyaye nkanjye waba ugize amahirwe. Seka nta mahirwe nabangize aho ngaho nabangize amahirwe kisa kuko waba ubyaye umuntu mwiza ntabwo wabyara umurozi nubwo wabyara umunyeshyari nubwo wabyara umugambanyi hari ubwo wabyara umwicanyi. Ibyo byumve mwana wa amagambo nakubwiye wayumvise. Sigara ugenzura hano hantu ejo nzaza nkushyirire ibintu neza ku murongo sibyo? Bye. Yenda usanga ba bagabo bawe ma ahubwo waranakenyeye yenda uzampa izo mpabara zawe kanigire mu nzu. Amanda Umva Diane. Munye Diane. Sheri Diane yewe. Oya mubanze mwicaye tuvugane mubanze mwicaye. Ndikubwira ngo Diane. Umva mubanze mwicaye icara Sheri icara hano. Poro. Icara hano. Ariko Sheri ntabwo uri kubyumva. Ndimo ndabyumva. Ndikukubwira ngo tubonye Diane. Nuse mumubonye. Ariko Sheri ubwo ibyo ndikubwira ntabwo uri kubyumva. Ndimo ndabyumva. Eh? Amasa wamubwiye wa. Raisa mumubonye. Umva. Nyine hari umukobwa w'inshuti yanjye yitwa Mutesi ni inshuti yanjye ariko ntabwo nzi ko Mutesi ari umugome bigeze hariya. Yarampamagaye arangije arambwira ngo ajya kunyereka ahantu yashimutiye Diane ngo yaramuhemukiye ariko hano Diane yarari ntabwo yababazwaga cyane nk'uko barimo baramubabaza ubu ngubu ariko nyine wabonaga n'abantu bari bamurinze basi nyine barashyiragamo n'inkuba ariko noneho ahandi hantu bamushyize barimo baramukubita bakamusukaho amazi barimo baramubabaza bamwimuye kandi ndahamya neza yuko sibyo byose ni Mutesi ubiri inyuma niwe wahinduye abantu bari bamuriho mbere arangije ashaka abandi bantu ariko barimo baramubabaza Mana yavuye amaraso tabara ni ukuri kw'Imana ni ukuri kw'Imana Diana ahari ari mu bibazo ndakwinginze mbabarira. Umutuzo ntabwo mubasha gukunda Diana ariko se ntabwo turatuza niba mumubonye wewe watuza ari nkawe kirejejeje ari ukuyobewe se wiza no mushatsi wanagenda uvuga ibyo ubwira mujye kureba Diane nawe ibyo ngibyo uruzana ntabwo kora ibyo bintu muri mu ngabyihorere ibintu uyu muntu ni muzima uri muraterana w'amagambo undi ari kubabazwa bite mbabaze mwabashije kumenya basi abo basore mwabarebye mu maso ku buryo umuntu anahuye nabo mu nzira yabamenya. Njyewe nabarebye neza neza ukumva ni abasore babiri ukumva umwe ari gukubita undi agasukaho amazi yaviriranye amaraso ye. Raisa komeza umubwire. Raisa reka nkwereke reka tugende sibyo ariko hari ahantu kugiye turagenda twitonze. Ndakuzi wowe ugira ubwoba. Wowe urajya imbere wowe uhaza uhangike. Genda jya hagati wowe urajya inyuma. Erega biteye ubwoba biriya. Wigira ikibazo ndakikemurira kuva aho bari muhazi ntabwo bahava nonaha. Sijya kutakiramo ntabwo tujyana. Wewe mujyana he? Muse ibyo byose byarenze kuba utaba muri runo. Mbabarira ndakwinginze Diana ari mu bibazo witerana amagambo n'uyu muntu. Uko niko bimeze. Ako sisi ntaguruka tugenda. Wigira ikibazo kugira ngo uragira ngo duhubuke tugende twirukanka tuvuze abantu barimo barakubita umuntu uriya nawe bwe bakubonye baguca umutwe uri kumva tuza. Genda uzane umupira nambare sibyo tugende. Nayo ibyo bindi ntabwo twagenda duhubutse. Nahise wigira ubwoba. Diana arapfa no. None se ahubwo mbwira umukobwa Mutesi. Mutesi ni inshuti yanjye sinshaka no kumumenya nzamukubwira ariko ubu ngubu ndashaka ko nibura Diane ava ahantu arimo arababarizwa n'ukuri ari kubabazwa cyane. Nzane uwo mupira reka tugende. Mutesi aracyari inshuti yawe ra. Ariko bambaza icyo ubundi yave mu nzira ubundi ntushigeho. Twigende. Uranambarira mu nzira. Nshaka ndagenda nambara. Muze tugendane. Mugire vuba tugende. Mugende neza. Ibyo dushaka uko tugenda kose turadukwiza amaguru yawe tujyanye. Ako ubundi mana yanjye nabera nakitwa Joy n'ubwa mbere mu gicucu cy'umukobwa. Aho uramutesi agira ubwenge. Ese yajyaga kwirerekana iyi ngegera y'umukobwa ngo nawe ngagiye kwereka za mashuti none ndebe Diane barongeye baramubonye koko. Mukadata ni kuriya wamubonye ni kwameza urumva ariko ikintu cyambabaje ni ukubona yarakoreye papa ibintu bimeze kuriya akatwibagirwa naho yatwibagiwe uriya mugore uzi ibintu ankorera papa bageze mu rugo bari batashye ndamubaza baza bateruye mama ese mama yabaye iki uriya mugore akambwira ngo reka ngo kugira ngo reka ngo kuvuga ngo ibintu byinshi ngo papa ngo uretse aruhuke mu mutwe nkaragira ubwo naje gushaka uburyo mbaza papa akajya ambwira ati wowe urambaza iki ko twabatoraguye ikintu mbaza nyoko ntuwahehe uri kumbaza akambaza ibintu nk'ibyo ngibyo ariko ntabwo wabyumva igisubizo kirambye ngiye gushaka igisubizo cy'iki kibazo uranyemereye? Tibo ndabyumva. Sheri tuza rero sigare ntuje kuko ndabona mutangiye kumpemukira ibyo nakoze ngiye kubirukana mu nzu yanjye. Urabirukana ubajyane he? Urabirukana ubajyane umva nawe mujyane. Oya uri umushyitsi hano uri mushiki wanjye ndakubaha sibyo? Ariko uri umushyitsi ntuntegeka mu rugo rwanjye. Se kuki utumva aha niho nabahaye ngo babe kugira ngo bagire umutekano mbakuye ku muhanda. Inshuti yanjye mushiki wanjye nimba birimo nawe handi hora nase wabakunze uyu mwana akaba ari gutya ubwo afite ibimuriza mama w'ikibazo afite ubwo afite ibimuriza yewe wibura kunsindira aba bantu twumvikane mu gakeya. Oya ndabizi neza. Ndabizi neza impamvu bihagaze. Nicyo cyakuzanye sinzi impamvu iki kintu gihakana. Ndabasohora nawe mujyane ntaho tujya. Icyo mva nawe ni umunwa wa tega neza se cyangwa bigusige mu maso nta n'isoni wowe ugura amakara ahangaha. Ubwire ibyo nyuka azajya nkorera nibyo nanjye nzajya gukorera ankubita nkukubita kumese ndimo icyo azajya akora cyose nzajya nyigukorera ubwo cyane. N'ubundi papa akanyihakana ngo twebwe ngo aradufasha ngo turi abana afasha gute kandi turaba ndi umwana we. Njyewe ibi ngibi ntabwo nabivamo nta nubwo nzabishobora. Ndavuze ngo musohoke ibi byose mugire vuba musohoke mwakire musohoke mugire vuba vuba ibi bigenda byanyu byose n'imyanda ahangaha ko mbona mudasohoka bite byanyu ko mbona mutabyuka ngo musohoke ariko jye hari ibintu mbona ubundi muri imbere yanjye mwebwe muri imisaraba mugire vuba ndavuze ngo mugire vuba musohokere mu nzu mugire vuba musohoke aka niko kanya mbonye ntabasohoye kano kanya iyo ngirwa ngo ni nyoko usayaza niya nzerereze ngo ni muri ako kazi wanyu ndakubwira ivo tugerageza ntukantere iseseme nkumva ngiye kuruka wumvise neza.